shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data amen amen tugeze mu mwanya mwiza dukunda umwanya tumenyereye umwanya w'ijambo ry'Imana uwo mwanya rakomeye kuko ijambo ry'Imana nibyo kurya murabizi nibyo kurya bitunga ubugingo nkuko byo kurya bisanzwe bitunga umubiri abantu bakagira umubiri mwiza n'ijambo ry'Imana rituma tugira ubuzima bwiza ubuzima bwiza rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha mwakoze kwitanga nukuri umuhate wacu wo kuza mu nzu y'Imana umuhate tugira gukorera Imana ntabwo ari ubusa kuko Imana dusenga Imana dukorera n'umubyeyi iradukunda itwitaho ubwo natwe tugiye tuyikunda dukunde kuza mu materaniro dukunda ijambo ry'Imana rero hari ijambo Imana yampaye tugiye gusangira mu mwanya utari munini cyane ariko mbere yo kuryinjiramo mureke tubanze dusenga Imana. Mana turagushima uri mwiza, turagushimira ineza yawe, turagushimira kurinda kwawe gukomeye, turagushimira imbabazi zawe Mana zituma tudashiraho, urukundo rwawe ni rwinshi turarubona uko bukeye uko bwije. Wakoze Mana kutuzana mu nzu yawe, wagize neza, wakoze kandi ibyabaye byose twagushimye kubera ko twabanye nawe, twabonye presence yawe Mana wakoze. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe, uyu nawe tubere umwanya w'umugisha. Imitima yacu ice bugufi kumve Mana, ijambo ryawe rigiraho ridukora naho ridushyitsa, ijambo ryawe ritubere inkomezi, kandi ijambo ryawe Mana ribe muri twe yigwiriye kugira ngo rijye riturinda ibicumuro. Urakoze rero abagiye kumva ubaho umugisha, abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha. Reka twese mwami dukomeze twagura ubwami bwawe, kandi icyubahiro kibi cya bibiri bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Rero nkuko tumenyereye gusoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye uko riri, tukumva icyo tubwirwa. Ubusobanuro bw'ubuza buri ari inyongera, ariko ijambo ry'Imana ubwaryo rirasobanutse. Ijambo ry'Imana rirasobanutse, ryanditse mu buryo busobanutse. Iyo turi mu mwuka turabyumva, tukumva icyo Imana ivuganye natwe. Rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Esteri igice cya gatandatu. Igice cya gatandatu tugiye kugisoma cyose. Mutega amatwi mwumve, kubera ko ijambo ry'Imana ni ryiza ntabwo risaza. Nubwo riba ritubwira amateka y'ibyabaye nyine mu gihe cyashize, ibyo ubwoko bw'Imana bwanyuzemo, bw'Abayisraheli, ibyo bagiye bacamo, ariko mu buryo bw'umwuka nyine biraza bikatwigisha natwe Abayisraheli mu buryo bw'umwuka bikatwigisha, bikaduha umwifato ukwiriye, bikaduha gutekereza, Mwuka Wera nyine akaduhishurira icyo gukora. Rero Imana ibahe umugisha, tugiye kuhasoma Esteri igice cya gatandatu, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo umwami amenya ko Moridekayi ari we wamuburiye. Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami, basanga byaranditswe yuko Moridekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami barindaga irembo Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati mbese Moridekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yarahagaze mu rugo rw'imbere ibwami azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye.
abagaragu b'umwami baramusubiza bati Hamani niwe uri mu rugo umwami ati nazi nuko Hamani araza umwami aramubaza ati umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ate Hamani aribwira ati hari umwami yakunda kubaha Hamani aribwira ati hari uwo umwami yakunda kubaha kunduta Hamani asubiza umwami ati umwami akunze kubaha bazana imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara n'ifarashi umwami agenderaho itamirizwe ikamba ry'ubwami maze iyo myambaro niyo farashi babihe umwe wo mu batware b'umwami barusha abandi gukomera bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe niyo farashi barangururire imbere ye bati uko ni uku niko bajya bagenza umuntu umwami akunze kuba nuko umwami abwira Hamani ati huta wende imyambaro n'ifarashi ukuvuze ubigenze utyo Mordekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami ntihagire ikindi kibura mu byo uvuze byose nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi yambika Mordekayi amugendesha mu nzira yo mu murwa ahetswe n'ifarashi arangura imbere ye ati uku niko bajya bagenza umuntu umwami akunze kuba hanyuma Mordekayi asubira ku irembo ry'ibwami ariko Hamani arihuta asubira iwe ababaye kandi yitwikiriye aherako atekerereza umugore we Zereshi n'inshuti ze zose ibyamubayeho byose nuko abajyanama be n'umugore we Zereshi baramubwira bati Mordekayi uwo utangiye gucogorera imbere ye niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntuzamushobora ahubwo uzagwa imbere ye bakivugana nawe haza inkone z'umwami zihuta kujyana Hamani mu nkera Eseri yari yiteguye niyo jambo ry'Imana tugiye kuganira mu minota mikeya ariko mu by'ukuri ni inkuru isobanutse ndetse bamwe muri twe twari dusanzwe tubizi ariko nk'uko ijambo ry'Imana ridasaza ribarije kubera impamvu burya umwuka niwe udupangira icyo Imana ishaka kutubwira izi nkuru rero murazizi cyane za Mordekayi ku irembo ry'ibwami aho yari nk'umuzamu ariko navuga na Hamani muramuzi yarakomeye muri ubwo bwami ariko nyine ngira ngo intego y'uyu munsi icyo ishaka kuvuga ni ukuvuga ngo gira neza wigendere ineza uyisanga imbere ni ko umwuka numvisha mbwira kubabwira ku ijambo ryitwa kugira neza bifite umumaro kubera ko ineza uyisanga imbere kugira neza ntabwo bipfa ubusa kandi kugira neza ntabwo Imana ibyibagirwa ntabwo Imana ijya yibagirwa imirimo yacu myiza ntabwo Imana ijya yibagirwa ibyo dukora ibyo tuyikorera ibyo dukorera abandi byiza ahangaha rero ineza ya Mordekayi yaragarutse nyine yarayibonye imbere nyine kandi nyine bimugirira umumaro ni ukuvuga ngo ibyiza dukora Imana haraho bidukiza reka bivuge gutyo kuko Mordekayi mu by'ukuri yaributswe kandi yibukwa urugamba rukomeye kandi yibukwa mu gihe kibi muribuka amateka ye na Hamani ntabwo byari bimeze neza Hamani yari umuntu mubi yashaka ko Abayuda bose bishwa urumva yari umugome kandi icyo navuga uko mvuga nyine ngo ineza uyisanga imbere ni nabi niko bimeze iyo ugize nabi nabwo birakugaruka kubera ko ahangaha Hamani yari umugome kuvuga ngo Abayisiraheli bose bicwe ngo Abayuda bose bicwe ni ikintu kibi
ni ikintu kibi cyane kubera ko bari ubwoko bw'Imana bo ugatoranijwe ariho kumva yahangara agacura umugambi wo kugira ngo barimburwe ya yari ibeshye kubera ko n'ubwoko Imana yatoranije n'ubwoko Imana yayironkeye n'ubwoko bwa Imana yatoranije kugira ngo igaragaze kwiriho igaragaze icyubahiro cyayo igaragaze gukomera kwayo kumva umuntu nk'amani rero yagambirira kubarimbura ntabwo byari gukunda rero muri iyo minsi muri Mordekayi yumva yari umuyuda ni nawe hari yumvaga ari buhereho kubera ko niwe yabonaga buri gihe ntabwo yamukundaga na gato ariko bya bindi nyine Imana ihora izirikana abayo Imana ihora ireba abayikunda Imana ihora ireba abayikorera Imana ihora ireba abana bayo ibareberera ntabwo Imana iratureberera Imana iraturinda Imana itwitaho rero Imana yarahabonye nuko ngo ibuze umwami ibitotsi umwami aburi ibitotsi ntacyabaye nta nkuru mbindi yumvise nta kibazo yagize mu muryango we nta byago byabaye atashonje atabuze vino ye bakoze byose bamucurangiye ariko aryamye aguye ibitotsi Imana imubuze ibitotsi Imana yagiye gukora ikintu nyine ikora uko ishaka ifite inzira nyinshi naho Imana yanyujije umwami aburi ibitotsi aburi ibitotsi igikuba kiracika ahamagaza rero igitabo cy'ubucirabwenge Imana basanga nyine mukumubuza ibitotsi yanamuhishuriye ko hari umuntu wigeze kumuburira bagiye kumwica kubura ibitotsi urumva umuntu aba yumva adafite amahoro ese nibiki bigiye nko kumbaho niki se cyabaye ubwo niko yatekerezaga bihita bimuganisha ko nanone hari igihe yaragiye kwicwa ariko hakagira umuburira naho umutima nyine wamuganishije n'Imana nyine yari muzenguruza babumbuye igitabo rero ngo basanga ko Mordekayi wamuburiye bagiye kumwica bagabo babiri bashaka kwica umwami arabaza ati se Mordekayi uwo ari ikintu yaba yaragororewe Nubwo yashuje ubwenge kugira avuga ati ariko mba narapfuye. Areba n'imyaka ishize ati imyaka yose ishize mba naribagiranye. Bimukoraho cyane atari kuzi ko mba naribagiranye. Hanjye haba haribagiranye biba byararangiye bimubuza amahoro bimukora ku mutima ati kumva ndahumeka kandi kiragiye mba naragiye baba barashyinguye mba narapfuye byose bimubuza amahoro se uwo muntu wamburiye nkaba noneho ngihumeka nkaba ntarapfuye icyo gihe uwo muntu yituwe iki byari ibintu bikomeye bati ntacyo yituwe inkuru mwazumvije uko byagenze ati rero mushakire umuntu uri hafi aho umuntu wari hafi aho ni Hamani uravuga ngo ni Imana Hamani kandi yaragiye agiye kurega ngo hacirwe iteka ko abayuda bose bagomba kwicwa iyo cyari cyamujyanye bwanyu ahura n'ibyago rero ahura n'umunsi mubi inabiye ibitekerezo bye bibi kugambirira nabi kwe biragenda bikubitana n'umunsi w'Imana urumva Imana iratangaje Imana irahambaye mu by'ukuri Hamani yumvaga ibyo akora ari fiyeri yabyo yumvaga nta kibazo ariko ikibazo cyari gihari nta detaye n'imwe icika Imana nta kantu na kato kayica ku ruhande byose bayabibonye nuko ubwo rero uko byagenze murabizi ko Hamani mu kwiyemera kwe yumvaga iby'umwami ari kumubaza ari kumubwira umuntu w'umwami akunze yakorerwa iki yari yishyize mu mwanya ko ari we ariko ntabwo yari we kubera ko ntabwo abantu tujya twibwira ibitandukanye n'iby'Imana yibwira ntabwo abantu bareba nk'uko Imana ireba nta nubwo ibyiyumviro byacu kenshi bihura n'iby'Imana kimwe n'uko ibyifuzo byacu kenshi hari ukuntu dusaba hari iby'Imana Imana dukwiriye hari ibyo twifuza hari ibyo dusaba hari ibyo dukeneye ariko Imana izi ibidukwiriye rero Hamani yumvaga we mu mutima we umwemeza ko ari umwami akunze akumva ko ari ugiye ashaka ibintu byiza bishoboka byanezeza umuntu ukunzwe n'umwami yumvaga ari kubyishyiraho
ariko siwe byagiyeho aha rero byaje kujya kuri Mordekayi Mordekayi yari umuntu ukunda Imana Mordekayi yari umugabo mwiza mwibuka ko yareze Esteri amurera neza atari se wamubyaye aramutunga murera nk'umwana we biragoye mu gihe cya none ufata umwana utabyaye ukamurera nk'uwo wabyaye ukamukunda cyane ukamukorera byose by'umubyeyi mu gihe cya none bifite abantu bake cyane kubera ko urukundo rwarakonje ariko Mordekayi yari umugabo mwiza kandi uzirikana abantu bose kuko yafashe igihe asengera ubwoko bwe asengera Abayuda urumva byarashobokaga wenda ko n'Abayuda bose bapfa wenda bagasigara ko yari ibwami cyane Esteri agasigara kuko yakuye yari yarageze ibwami ariko oya Mordekayi yaravuze ati nta n'umwe ugomba gupfa ubwoko bwatoranijwe ubwoko bw'Imana bagasenga rero kwa gusenga kwa Imana yaragukunze uko kurera Esteri neza nk'ahari umwana w'Imana yarabikunze uko kuzirikana abandi muri rusange Imana yarabikunze uko guhora azirikana uwo ari we ko ari umuntu w'Imana ko ari ubwoko bwatoranijwe ko atagomba gupfukamira izindi mana kwa nta bindi bigirwamana oya ko afite Imana imwe rukumbi kandi yubaha ibyo byose Imana yarabirebaga no kuba yaragize umutima mwiza wo kuburira umwami nabyo ni ibintu byiza ibyo byose Imana yarabirebaga rero imwitura icyiza atambagiza umurwa kandi atambagizwa na Hamani Hamani wibwira ko ariwe biri bukorerwe ahubwo bikorerwa uwo nakwita umwanzi uwo yangaga Imana idufashe ijambo ry'uyu munsi ni ritubwira gukora neza gukora ibyiza ugifite uburyo girira bose neza tekereza neza ugambirire neza kubera ko ibyo ngibyo nubikora uzaba ufite ubwishingizi ku Mana kubera ko byanze bikunze uratabarwa ku munsi mubi uratabarwa kubera ko iyo tugeze mu bikomeye tujya tufata urugero rwiza rwa Hezekiya rwo kwibutsa Imana imirimo myiza ni ngombwa hari aho iturengera kuko iyo wihereranye n'Imana ukayibutsa ibuka Mana ko twagendanye ibuka Mana ibuka ahangaha ukayibutsa n'ahantu n'icyo wakoze muri mwenyine ntabwo ari ngombwa kubibwira abantu ntabwo imirimo myiza tuyiratira abantu nta nubwo ari ngombwa kuyamamaza cyane nta nubwo ari ngombwa kwishyira kuri social media cyane oya ariko hari igihe tugera tukayibwira Imana twihereranye kandi Imana ikayumva ikabona ko tuyibwije ukuri Imana ishimwe twijye gukora neza twijye kugambirira neza nibiba ngombwa ugire na busova kubera ko Mordekayi yarengeye ubuzima bw'umwami ntiyapfa nyine aramuburira kandi yagambiriye neza arengera ubuzima bw'Abayuda yabwira Esteri ati ntabwo Abayuda bagomba kwicwa urumva ko yari afite umutima wo kurengera abantu icyaduha rero natwe ngo umutima uturange umutima wo kurengera abantu umutima wo gukiza ubuzima bw'abantu abari mu kaga ukagira uwo mutima kugira burengera kugira butabara Imana idufashe cyane rero bene data Imana ibaha umugisha iri jambo ni ritubwira gukora neza kubera ko ineza twisanga imbere ineza iragutabara ku munsi mubi Imana ishimwe nawe utakwibutsa Imana mu gihe ariko hari igihe Imana ikureberera waba ugiye guhura n'ingorane Imana ikahita yibuka ikahita iguhagarara ikakurinda ikakurengera Imana ibaha umugisha twijye gukora neza twijye kugambirira neza izi ni inyigisho zuba imitima yacu izi ni inyigisho zidukomeza kwiga gukora neza bituma tubaho amahoro twishimye Imana ibagirire neza reka dusenge Mana turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza ni ijambo ritwigishije gukora ibyiza tugihumeka gukora ibyiza tugifite uburyo kugirira abantu neza
kugira ubuzima turengera kugambirira neza ibi ni ibintu byiza ni ibintu byiza Mordekai atubereye urugero rwiza ko yabaye umugabo mwiza kandi umupapa mwiza ukunda n'abantu ukunda be mana natwe dushoboze uduho umutima kugira ngo dukore ibyiza kubera ko ibyiza bijya birengera umuntu urakoze rero bene data bumvishe ijambo aho umugisha abazaryumva nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo uzabaho umugisha reka twese mwami ijambo rya ritwubake kandi ribe muri twe yibwiriye kandi icyo bari gikomeze kuba icyawe yose tubisaje mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.